Emeri gupimewe za guhibigezweho. Emeri gupimewe za guhibigezweho. 102.3 Kiss FM. Breakfast with the Stars. Are you ready? Hurry, New line up nari mfite. Ano ikindi ndimfite gahunda yo kosana n'igice zaje birangiye. Kobera ko yozi birenze agenda batansezeye. Nanjye nabasezerera kare bakanga kugenda. Eze saa 4 ni kare saa 5 ni kera niyo mpamvu ushaka kwiranya saa 4. Ni igice hagati dukubite forfeit uvuge ati noneho ahangaha ntawe ibyundi. Saa 4 ni igice utahe kuko hari umunsi ari giye bigorana. Ushoye ikaga prolonge ukabona saa 5 zikubisemo. Noneho abantu ukuntu batahari wagira ngo abayitabye nk'umuntu. Umuntu wese usohoka agahita yitabisha telefone ari bize agaca mu bantu ukabona ntagarutse hose mbere abantu bose bari kwitabana. Ukabona imyanya 30 iragiye yose ijya kwita ba telefone. Ah nzajya nkupamarezo. Mbere nzi kare ikibazo cy'uko bari kuri telefone nsanga batashye kare. Moto zitarahenda. Ubundi saa 4 n'igice zikubisemo. N'umu motari wajyanga bafite soneri. Aha 2:3. Tabonjeza amafaranga direct. Oh my goodness man. None se mbwira. Last night wa show yari meze gute watumiye bande? Nizihe moment wakunze cyane cyangwa se abantu bishimiye cyane muri show ya last night. Show ikintu nishimiye na mu wundi nta mu guest wa Meet Me Tonight naye nashyizeho. Ariko nari mufite nje muri plan. Nawe utaraza kubavamo. Naza kugira we ntago ndi gutu ntago natumiye yandi umuntu cyangwa ndi gatuganirize. Uyu munsi turaganira n'abantu babafana babakiriya bacu abafana bacu kuva ku munsi wa mbere. Mwe mwihitiremo abantu turi buganire badusharing experience uko babona dukura ese twongera iki byo kwishimira ni ibihe byo gushyiramo imbaraga ni ibihe ni n'abafana babihitiyemo turazana bahitamo Melissa na Franco turicara tuganira nabo dusharing ibitekerezo n'abakiriya baravuga niyo ya surprise yanjye niyo niyo moment nakunze ikindi content ziri kuboneka ari giye kwera ko content ubwo buvuze iki aba platform nyine content y'abanyarwenya y'abanyarwenya ni platform y'abanyarwenya ahaza aje kwerekana ibyo afite hari gihe yazaga azana blague zifite ubushobozi buke kubibaza abantu bafite bakanga guseka no ugasanga abantu bari ivumbuye ngo usigaye uzana abantu badasetsa bari abantu niyo mpamvu Gen Z nyine ni platform y'abanyarwenya ntabwo wazamuzana asigaye yabwirwa n'iki ko yasekejeje umushyiraho agashya kumva uko bimera ejo akagaruka ukabona abantu basetse ubu ngubu ntabwo batangiye basetsa bari mu bantu bagiye bashya neza cyane ariko bari gutwika ese ubona iki gisetse umuntu nk'umukomedi iyo ugiye uri gutegura nyine show yawe wowe nubwo ndabibaza mwembe nyine ni gute uvuga aka kantu kazakoma abantu ni zehe topics ukunda gusetsa abantu cyane ubundi ni ubuzima busanzwe njyewe nyambwira ndi sinzi niba ari ubuhanzi in general ariko comedy ni ibintu umuntu asanzwe azi ariko adatekereza wowe ukamubwira ibintu asanzwe kuko uje umuntu akakubwira nk'inkuru urabona hari case dukunda guhura nazo muri comedy ugasanga umuntu akubwiye inkuru yasekeje ahantu yari ari mu by'ukuri ni nk'iyo ku ishuri akakubwira ngo ni materi witwa gutya ntawe uzi ntabwo uri buze guseka ariko ntabwo ukubita urugero rwiza ubona hano hanze ewana uhita useka kandi nta nubwo bigorana kubera ko abakubwiye ibintu usanzwe uzi ariko udatekereza niyo mpamvu umuntu ahita avuga ngo guze uko ari byo kandi nyuma akaza gusanga atari byo none se njyewe nk'iyo ndi kubona nyine nka posti zawe hari igihe njya mbona nkabona hari ahantu noneho hari ikintu hari posti nshyashya amaze iminsi mbona hari ahantu mujya kwitoreza yego so urwenya umuntu arwitoza ate hari ahantu rero tuzita rehearsals umuntu araza akazana stora ku iwabo ewana hari gusetsa abana bibera mu gasiyata hari nk'umujene witwa Rumi waraza kugudi stereo niyo mu gasiyata niho iwabo nuko Rusine yavugaga mu Gitega yego akakubwira stori zawe ukahita noneho ikintu dufashanya ni iki uhita umwongereramo utumbwira ati urabyumva gute se wongeyemo akantu nk'aka ngaka niki noneho hari nuza noneho ibaza umuntu uza nawe ntimuseke
ukamukubita abantu batamuzi yewe we baraka turi mu ndirimbo zahimbwe mu gihe utaruriho urombonye bahunga umwe Turi kumwe rero na Fally Merci uturutse muri Gen Z Comedy ariko se buriya Fally Merci Ejo tuvuze Fally Merci wibona muri Gen Z Comedy gusa cyangwa hari n'indi mishinga rimwe nari mu gihe utekereza idahuye n'urwenya Mishinga nayo itekereza niyo nakoraga mbere eh bataranyambura aho yes kandi ngiye gucuruza imyenda ajya nambika abanyarwenya Baba afite show ngo ati muce mu mugi imbambike. Eh. Ariko ikibazo umubaza ngo yacuruzaga imyenda imeze ite. Eh. Yacuruzaga amatriningi gusa. Nuvuga ngo muri show zose twajyaga mu twambaraga amatriningi. Ya complete hasi no hejuru. Ikibazo ntago nayo mwayishyuraga. None se abaguye bahaye cyangwa yabagara yo gukodesha. Naba bakodeshaga bakambwira ati "Ndiye nabikunze nzakwishyura." Arubeje wundi twahuye yambesha yaranacuye naranyishyura uze koko none se ubwo ntago byabaye nka muntu rubundi usine yambuye yavuga ngo ngo nyine ubwo bya rurwenya ngo dore nuko ngo kwahitaga bambwira hari no wambwiye ati wowe tuzafatanya amande nuko gikora show nzaza performing ariko bihwanye iri ninge yireke iri ninge uyimbaza rwose iri ninge ngiri bibiro kabira kabinga twebwe rero amafaranga yacu kuno twatangiye ameze iri ninge ngabagirimo ngira kabibiri None se mwana harabantu batekereza babonye ntuza yuzuye akavuga bati bya byose Fally Merci asiga afite amafaranga ubu niwe mukire wa mbere kabisa ndiye abantu basigaye bambonamo amafaranga nkavuga ati mbaye wowe mu by'ukuri iyo nyine umaze gukora show winjiza gute kwinjiza ukurikije ibyo washoye uri kumubaza yinjiza se Kwinjiza ntago biba byoroshye. Ubundi urumva abantu bajya kukubwira ko ufite amafaranga ariko babonye abantu baje. None hari igihe banibara, hari igihe abantu bigeze kuza muri show baribara bashaka kumenya ngo nunguka gute. Baribara babibona ngo ni 40. Bahita bavuga ati se nimba tungana gutya twinjiriye ubuntu. Ubu nimba arimo abandi nkatwe. Uyu mutipe amafaranga yakura he? None se uracyambwira ngo ufite ikibazo cy'abantu binjirira ubuntu? Oya hari abantu baza. Njyewe ntabwo umuntu yaza ngo ahagarara ariko umuntu uzaza azahagarara. Ubwo turi kuri radiyo. Uriya mafaranga gusa ikintu kiba gihari nashaka kuvuga. Show ziri expensive hano mu Rwanda. Nta sare iri munsi ya miliyoni ebyiri. Ntayo wabona hari. Simuri eshatu na magana angahe, ebyiri na magana angahe. Noneho ntashyiramo sound, lighting, facilitation z'abakomediye, protocole, production. Ibyo bintu byose umuntu ahita birenza amaso akahita areba abantu bicaye gusa. Tazi ngo bicaye ku ntebe zimeze gute zatwaye iki kugira ngo ziboneke. Akahita abona wungutse gusa si bibi. Bajya baza bambwire ko nakize ntacyo ariko baje. Kino kubivuga badahari. Ubundi koko aho ngaho niho umuntu ahita nahera yibaza gutegura show mu biragura. Biguretse kuba bihenze biranagura. Ibi biragura byata. Usanga umuhanzi yateguye show muri Camp Kigali mu tent ukoreramo amaze nk'amezi atandatu cyangwa umwaka ari ikintu ari gutegura. Wowe ugasanga mu kwezi ubikoramo kabiri. Umwine bisa nk'aho wabiciye amazi cyane ku buryo hari na bamwe bashitekereza yuko ushobora kuba atari n'ibikorwa byawe ari nk'abandi bantu bafite amafaranga yabo wowe uri umuntu ubihagarariye gusa ubiyoboye nyine ariko atari ibintu byawe ibanga ubona nirihe ukoresha ku buryo nyine byoroshye ese ni timu nziza ufite ese ni imyaka myinshi umaze ubikora ni iki gituma bikorohera bigeze na ship na kan Kigali mbese biteye gute ku buryo wa mugani ibintu hora bibiba kabiri mu kwezi kandi ukabona birabaye nyine kandi ukabona sigaye nta mpamvu ufite urangiye ikintu namaze kubona nta kazi koroha kabaho buri kintu cyoroha n'icyo udakora nubona n'umusekirite ukavuga ati "Vuniriwe cyangwa bakamwishyura akazi koroha nako utakoze ubundi ako wakoze kose kaba kagoye ngo kandi Kigali ngenda bishyura nta partnership dufitanye hano abantu duhura kangaga ati "Mani uzampuze na boss wawe ngira ibyo bintu twivuganire" Kubera dore ikintu kimwe mba nabonye umuntu aba afite vision ari kubona none iyo vision ifite ikintu gusaba iragusaba nyine ibyo gukora cyane wewe ukabanza ukiyima ariko ugashaka ukuntu ibintu bigenda neza no kubaka team iri strong ntabwo ibintu byose wabyikorera production ntayo nzi atashaka umuntu wabateye uri in charge ya production na uri in charge njye y'abanyarwenya nibo nshoboye njye mubandekere noneho uri nkashaka umuntu uzi gutegura event akamubwira ati "Wewe mfasha ibi n'ibi n'ibi" nkamushyira muri team noneho nkavuga ati "Tuze guhuza ibitekerezo turebe ibyo dufite n'ibyo tubura none ibyo tubura tunarebe turabisanga he ese nimba biri kudusaba ikintu tudafite turakora iki bateka twishakemo igisubizo cyangwa dushaka umuntu udutera inkunga
adufashe nimba byadusabaga amafaranga menshi tumuhe igice ariko dukorere service ibintu bigende neza show ikahita igenda neza none impamvu Jane zarumbwiye ngo abandi bategura igihe kirekire ni nibyo koko twa ni ibyumweru bibi none kwamamaza ni cyumweru kimwe urumva tuyamaza kuwa kane iri kuwa kane nibwo dusohora post niyo ni ko nshaka kuyimenyereza ndashaka kwimenyereza nkuko umuntu azingajya muri karaoke ajya hehe hatashye umuntu agakunda comedy akaba ati hari Jenzi kuri uyu wa kane reka ngene nisekere ako si uko bitagoye biragoye cyane ariko nuko ari concept yayo nyine navuze ngo ngiye kabiri mu kwezi nzajya nshishamo icyumweru nongere ngire abanyarwe ko ni platform cyako uriya nuko utazi inzozi mfite buri nongeye nsenga n'Imana izamfashe none Jenzi igeze iba mu gihugu nuko ari seka rusange cyangwa yabereye Musanze Irubavu ni Kigali iri kuba ni rwamagana bari guseka nyine aba Jenzi babo dusekere nk'abanyarwanda kabiri gatatu Kiss 102.3 Kiss FM Breakfast with the Stars. Are you ready? 102.3 Kiss FM, Kigali's number one hit music station. Hey, urubuga rwiza rwagiye rutanga amahirwe ku banyempano batandukanye. Urwo nta rundi ni Gen Z Comedy. And by the way, imyaka ibaye hafi ibiri. Ariko umuntu akurikije inshuro amaze kubona Gen Z mu maso ye wagira ngo imaze nk'imyaka nk'icumi. Ni sererundi. Samutswe mugani wanuza. Usine. None se mbwira. Bipanze gute turegereje isabukuru mu mwana abiye ku myaka ibiri turamutegurira iki urapanga iki twitega iki ewan abantu badukurikiye ku kwezi kwa gatatu ni ibitangaza gusa tariki 21 dufite celebration y'imyaka ibiri Gen Z itangiye yego izaba irimo abanyarwenya muzi basetsa muri iki gihugu no muri East Africa Rusina zabarimo azaba hari nibanga ariko yewe nibanga nako turabivuga nibanga ariko azaba hari nabandi benshi batandukanye baba turimo turaganira muri East Africa ariko bafite amazina akomeye n'ese ko numva bizaba ari bimeze nka festival ahubwo bizaba umunsi wose n'undi ni urumva ni celebration imyaka ibiri urumva tugomba gushyiramo ibintu bidasanzwe n'ese tutaranavuga ku kintu kitegerejwe urugendo rwo kugera aho hantu merci iyo usubije amaso inyuma niki kintu wiyumvamo do you feel proud yaho mugeze cyangwa uhita wumva ahubwo usa nk'ugize igihunga kibisigaye gukorwa like nayahe maranga mutima uyigira iyo usubije amaso inyuma ukareba aho mwahereye njye iyo nsubije amaso inyuma ikintu kiba kiratangaje bitewe n'uko Jenzi ahantu yahereye mu Rugando hari kuri Rwanda ikajya hano Rwanda ikajya ikahava kubera habaye hato ikajya Camp Kigali numutse ntegeje ko stade yuzura kubera ko parking ya arena ntago ihagije kugira ngo bazanteze parking ntago bivuze ko nzayikoreramo parking yabo nzitiza uzanayitiza ubwo ngo njyewe mba proud cyane kuko ni ibintu nta nubwo bavuga ko ari imirimo yacu gusa na turashimira abantu badushyigikira cyane cyane ariko njye nshimira Imana kuko ni ibintu nyine utasobanura niba umuntu abimbajije nawe ati ntago mfite ibisobanuro by'ibi bintu gusa ikintu kimwe nahise mbona ntitukajya twirimita cyangwa dushaka gutekerereza future cyane ahubwo nimba moment uri muri kugerageza gukora ibyo ushoboye neza ibindi n'ibindi ukomeza ugende kuko ntabwo ibi ngibi byaka kanya byakunanira ngo expecting ko ibyejo utazi none uko uzabona hari wabikora neza rero ni ryo banga nta rindi n'aba Gen Z yo turi kumwe nyambabwira ati mureke dukore ibyo dushoboye mu makosa turi bukore ntidukore amakosa yuko turi buze kwicuza ibyo tutakoze dukore ibyo dushoboye niturangiza twe turi haravamo iki abantu babikunde ni tubona batabikunze tubyigire hari ko tureke gucika intege ahubwo tuvuge nimba bari gukunda ibi reka ari byo dushaka nimba batari gukunda ibi reka ibitubireke twatekereje nabi niryo banga nta rindi none ubita binanyereka ko future yayo ni nini kurusha uko twe tubitekereza kuko nyine nimba mu myaka ibiri geze ahantu geze none anga iyo ngeze mu myaka 10 mita mvuga ati boro ewara ni seka rusange zamera nk'umuganda kuwa kane abantu bajya bataha bose uturere twose uturere twose bagiye guseka ni seka rusange hanyuma rero tugaruke wenda none kuri uyu munsi w'itariki 22 na zingaye zo kwa gatatu nimwe zo kwa gatatu aho imyaka ibiri zaba imaze kuzura buriya rimwe na rimwe abantu bahora bakunda impinduka cyangwa se gukura uyu ni umwaka uzaba ugiye kubera ikiraro cyo kwinjira mu wa gatatu n'impinduka nyinshi cyane wagiye utubwira ushaka no kubiho wabishyira mu tundi turere no kuba wazana Gen Z Comedy ikaba wenda none ikazaba n'iminsi ibiri so twitega iki kuri iyo event turi kubona watubwiye ko ari abanyarwenya bashyashya bazaba hari ariko natubwiye ko hazaba hari abanyarwenya bavuye muri East Africa so Gen Z Comedy ifunguye
imipaka ifunguye imipaka hanyuma rero twitegende nk'amazina ubungu abantu bari kumva Kiss FM bashobora kwita bavuga bati ni twe twambere tubimenye ko umuntu arayagukuramo ubundi ariko makuru buriya ntago agomba kubikwa abere yo kuganirwa no kuvuga ngo umuntu no kwitega wowe uri confirmed ni Patrick Salvador kuva Patrick Salvador is coming azaza kabisa muri Gen Z Patrick Salvador agiye kuza muri Gen Z azaza kabisa zaba hari kuko ne yakunze movement yayo cyane kabisa ya komereza aho ngaho ntaga babyumva ariko babireba ariko ukuntu bimo birakura ngo twagiye dukorana ku stage atandukanye na turi no kuganira na Okelo na Okelo nyongera garuke yigeze no kuza muri Gen Z abantu batsupportinze cyane na Kigingi w'i Burundi turi mu biganiro na Kigingi kandi nawe yigeze no kuza yigeze kuza rero urumva abantu bagiye badufasha muri journey yacu nibo twagaruye ndashaka ko baza gusera icyo gikorwa kizaba umunsi umwe ni uguseka hano umuntu avuga ati none nsetse iby'ukwezi ubwo nzagenda nisetsa mu nzira 102.3 Kiss FM Breakfast with the Stars. Are you ready? 102.3 Kiss FM Kigali's number one hit music station. Satatu n'iminota 47 turi kumwe na Fally Merci umunyarwenya w'umunyarwanda watangiye mu mwaka 2017 abitangiriye muri secondaire aho yigaga ubwo yatumiraga rutura rwose akaza ngo guperforminga ku kigo cyabo akanicyuza ikigo kitabizi bikaza no kumuviramo hafi kwirukanwa kubera yuko abanyeshuri yabakuyemo amafaranga menshi cyane Bese bari bagiye kukwirukana iki? Nzira ya Troise urumva njyewe. Nagiye nca bishyuje Troise. Naciye mu maclasse mbwira abashefu ati mwe classe zishyura neza kurusha izindi. Zanabagurira kwaje. Mitanda nakurushya rw'igitaramo gisanzwe ndabagira ati rutura zaza. Barasara ati rutura zaza hano. Barayishyura koko. Troise barazishyura none mita nkoresha udutike ariko nkoresha printer y'ikigo. Ngira umutipe wakoraga ku kigo ati printa y'ikigo nyine kuri tuboro 500 aho ngaho haradukora njya gutumira ku murenge gitifu w'umurenge wa Gahengeri aho ngaho tuwe kuri umuyobozi ni 10,000 munyeshuri ni Troise ako uzanye na bahita sivile aho ngaho muzana icumi dore turi abanyeshuri baraza ahubwo ageze mu gasantere ahura na directi tuje hano dusangire ese ugiye hehe ugiye mu kigo cyawe ibihumbi icumi bihe Mesi yaje kuntumira ari igitaramo wa na umunyarwenya witwa Rutura araza kuza ati Rutura arazana ataraza tunose kwishyura byaje bite ati yishyuje abanyeshuri Troise se twebwe nk'abayobozi b'umurenge ni 10,000 ati ibyo bintu byarabaye ahita agaruka mu kigo ahita akoresha asamble matese amafaranga mwarayishye twarayishye ati se yubwira ikigo kikamwishyura kandi ntabwo ari yanyishyuje ariko nta mpamvu zo kumuhera ubuntu abantu none se ko umuntu awe rutse izina rye yari nk'amafaranga ngahe wabonye muri iyo show yabonye ibihumbi 300 byageze 200 na gutyo kuko harimo n'abantu babasoneye b'abantu nyine b'abantu bamamaza mu kigo aba influencer bo mu kigo utangiye kera kabisa urumva no ahubwo ari tiraje nawe yansigiye amafaranga nkuje kunsura atazi ibyo nakoze ese ndi kwibaza urumva umujene kandi ku myaka mike yawe ukoze ikintu nka kiriya kinini ariko wari ufite opportunity yo kubuziranye nabo ba Rutura bandi bose natekereza na team yawe mukorana aba photographe aba ma video n'abantu mwakoranye aba mwakoranye na Murat Rwanda mbese wari ufite ayo mahirwe yo kuba abo bantu bose bari impande yawe urangije urabahuriza hamwe mukora Gen Z ubu ni icyo kintu cyamfashije urumva kuba artiste yaramfashe akaboko ibintu byamfashije byatari uri ufite umuntu w'umuhanga tujye ugerageza uprofit yego urebe ibintu akora avuga ati okay ugende wiba hanyuma rero none na Rwanda imfasha kwita inconnecta n'abantu nyine ko yakihuza abahanzi ata photographe no batwigisha n'ukuntu wabyaza impano yawe ni business umuntu aba ari uruganda rugenda wenda nta kibanza nta butaka ariko wowe ubwawe urihagije kugira ngo utekereze nyine ibintu byatuma wowe wihaza ni nibyo nari ngiye no kukubaza n'ubundi umujene urimo uratwumva hano hanze uzi gushushanya uzi kuririmba wenda umwatrete uri gutekereza uburyo nyine iyo mpano yiwe yayibyazamo umusaruro ikaba yamenyekana kandi ikaba yamubyarira amafaranga yabikora ati ikintu rero umuntu yabikora njye maze kuganira n'abajene benshi ariko kuba utaragera ahantu ushaka kugera nta muntu ugufitiye mideni ngo azakwishyura uhagere
harukuntu dukomplaininga hari team tugira muri meet tonight nandi yayijemo use what you have to get what you want buri giye dutumwanya dutekereza ibintu kubura ubushize mu Kinyarwanda nikoresha ibyo ufite kugira ngo ubone ibyo ushaka eh ikintu gihari uramutse ukoresheje ibyo ufite wabona ibyo ushaka ariko ikibazo tumara umwanya munini dutekereza ku bintu tubura yego iki gihugu nta deni kidufiti hari umutekano hari ama space ariko ari usanga twe none kubera ko badukoreye ibyo dufata n'umwanya gutekereza nuko nibyo nibyo nyine nibyo dukeneye dutegereza igihe bazabidukorera ariko mu byukuri dufashe ibyo bihari tukabikoresha nibyo dushaka byahita biza yego niryo banga narindi kuko uramutse utegereje nundi se uhura nibibazo biri ku rwego uriho nubundi uramutse utegereje ngo ngewe ngo opportunity buri gihe nyine usanga umuntu dore kibazo ahantu kiba kiri usanga umuntu afite ahantu ashaka kugera ariko atiteye ku nzira izahamugeza nimba ari umuhanzi akavuga ati ngiye indirimbo yanjye niyo abatekereza nyabo ati indirimbo yanjye igomba ngo mukore indirimbo ikajya kuri Kiss FM kuko yumva izahandi zibaza ariko ntazi ngo nizo za mbere zihaje se ni indirimbo yabo ya mbere isiza iyo nyine ntago baje jani ntago dufite umwanya wo gutekereza process kandi niho process niho akazi kose kabera buri ya ntago akazi kakiba mu kugakora nyabibwira abana akazi buri akagorana mu kugategura kurusha kugakora kugakora nta kintu kiba kirimo iyo wateguye neza akazi gahita koroha rero dutine dutegura kazi kaza itakoro wani Gen Z Master itwa Fally merci Fally tuvuye mu kazi gatoya buriya ntabwo ushobora kuba nk'iyo ugiye kubwira umwana kumukunda akubwira ngo uri kublaga yewe wewe ibyo bintu byankozeho rero n'ubundi singo kuko ntabwo ari ubushake ntabwo ari ubushake ngeze kubwira umuntu ngo duhurire ahantu ewa na ukoga na mwandikira tuze guhura ngerayo nifatira agasitro kanya ndi kunywa ndamwandikira ngo ugeze ahita nyandikira ngo aruri serious ndi neza mvuga se mukabyara mwe akazi nka yindura ngo ikintu cyose uri gusaba umuntu ubanza kubera ngo biri serious ariko abantu bagomba kumenya ikintu bagomba kumenya iyi comedy ni comedy kuri mwe ariko twe nakazi eh urumva nakazi twe nta mikino tuba turimo iyo turi gukina yo nta mikino tuba dufite tuba turi mu kazi urumva twe iyo dukina nta mikino tuba dufite rero ubwo n'umubona mujya muza mwishima ariko twebwe nta kazi kandi kindi hari gihora n'umuntu muzima busanzwe kumva gushinjira kumana kuko mbona uri serious kandi ubuja ko nyenda nseta mu muhanda cyangwa nyenda nseka nyenda nseka mu muhanda ntabwo urabona n'abantu bavuga ngo dusetse se eh birahari bundi abantu bari bize byahatari hano ibiboro mujya mukora kuri radio byo kubaza abantu ngo batsindire ibihembo yego muzakora ibi nuko turu diri wandirangiye uramutse woje ikibazo ukavuga ngo turu diri wanda uyu mwaka izabera mu kihe gihugu ntabwo wabura umuntu uhamagara akakubwira muri Ethiopia abantu bari bize byahatari kandi twa turu diri rwanda bari bize ntabwo bitaye abantu bari bize ku buryo umuntu ahura no mu nzira sinari bugira icyo kibazo hari igihe tujya tugendanaga abantu buratu zaraga warute bisi warusine udasetsa amana yagaraye kuri supermarket ariko ikintu abantu bagomba kumenya turi abanyarwenya kumeze mu dushyigikire turi no kubikunda ko muri kumva ibintu dukora ariko twebwe ntabwo dukina iyo turi gukina kara ni akazi nk'uko ubyuka ujya muri ofisi natwe tubyuka agere dushaka ibintu byatuma stress igabanuka uvuye muri ofisi urumva abantu tugomba gukora urwenya abantu ibyo bintu byo kuvuga muri ofisi buriya ntago abantu bashobora kujya ushobora no kubahamagara nk'aba comedians n'urugero muri company yawe ushaka ko abakozi bawe batangira kugira nk'umunsi umwe wo kwishima no kugira ibihe byiza bagahamagara nka Gen Z comedy kaza tukabasetsa ibyo bintu batangira babikora kubera ko nimba mukibona tugomba comedy iravura ni stress clinic stress ziragenda wongera iminsi yo kubaho wabona ejo bundi tumaze nk'imyaka itatu nta muntu abantu baramutse bajoyina inzu bagaseka ni mwe mwazamuye life expectancy twarayizamuye kubera ko abantu bagomba kugira icyizere cyo kubaho kandi ikindi kwishima nta muntu ndabona wagize ingaruka mbi zo guseka cyangwa kunezerwa nta ngaruka bigira rero twirinde ibintu byatuma tugira ingaruka mbi dushaka ibintu byatuma twiberaho neza nyine mu bintu bitagira ingaruka no guseka birimo ntagakora sobera ukakwiga se oya aragakora simani aragakora simani mugoro na kabiririmbiye kitwa ngagakweto agakweto kamuka kicisa nayo muri ADPR ubuntu turirimbo indirimbo bumva ko ari imana ewe wanashize umwanya ngagakweto keza nawe kakubera agashati keza nawe kakubera agakoti keza nawe kakubera nawe ujya wambara imyenda batamupimye imana yo si nka tayeri ngo igire metero irimo iragutoranyiriza kabara keza emeri gupime weza guhibigezweho ngemeri gupime weza guhibigezweho